Wagwan my people, wherever you are, it's Waliva again, and this is Waliva TV show. Uko mubizi tuganiriza abantu batandukanye, abasitari, abantu bo mu ngero zose. Uyu munsi rero twatembereye mu cyaro tugenda kuganiriza umumama ukuze, turashaka atugire inama, atuganirize ku mateka yacu, amateka yaranze igihugu cyacu. Burya ni byiza kuganira n'abantu bakuru, hari ikintu wabigiraho nawe nyine. Uyu munsi rero twari twaje mu cyaro kuganiriza umubyeyi, tuganirire ku mateka yacu. Mwiriwe mere, Mwiriwe neza. amakuru yawe? Neza. Mwatangira utwibwira amazina niba nta kibazo. Mukamana Liberata. Mukamana Liberata. Mere rero nagusuye muri iki cyaro. Njyewe ikibazo cya mbere, iyo tugeze muri ibi bihe byo kwibuka nyine, kwibuka abacu, kwibuka jenoside yakorewe abatutsi, inzirakarengane, iyo tugeze muri ibi bihe ni ikihe kintu kikuza mu mutwe? Njyewe ikintu kinzamo ni uko ibintu byabaye muri iki gihugu atari byiza, nifuza ko bitazongera kugaruka burundu. Gusa tukigisha n'abana bacu batoya batari babizi, ibyo bintu rwose tukabibumbisha bakumva ko atari ibintu byiza byabayeho. Ikibazo nakwibariza, ko abanyarwanda bari babanye neza, ntabwo ndi mukuru ariko amateka numva abanyarwanda bari babanye neza, barahekiranaga, barasangiraga nyine muri rusange. Ni iki ubona cyatumye umuturanyi wawe akwica, umuturanyi w'umuntu ahiga undi akamwica? Ubwo bunyamaswa ubona ari iki cyabuteye muri make? Mu by'ukuri nanjye uko ndi uku nguku rwose pe, sinavuga ngo nzi icyabiteye, nabonye biza gusa, ariko twari tubanye neza rwose, dusabirana, dusangira, ariko ikintu cyaje kubizana ngo abantu batemane, ko ntabwo bisobanukiwe nabyo, ntabyo nabonye biba gusa, ariko sinasobanura ngo ni iki cyabiteye. Twabonye biba gusa turahunga nk'abandi, ariko simvuge ngo ninde wabiteye ntabizi, ngewe ahantu byaturutse. Twabonye biba gusa duhunga nk'abandi, igihe kiranagera nyine abantu baricana, abantu batema abandi, ari abavandimwe babo, ari umuryango wabo. Rero kugeza ubu kuri ino saha, ahubwo manitse akaboko, Imana izaba idutsindire ntibizongere kuba muri iki gihugu, ko rwose nta bindi, kuko habaye ibintu bibi cyane. None se kuri umuntu mukuru, ndabona uri umuntu mukuru, wadusangiza ku mateka ya kera nyine, imbarutso, nta bimenyetso mwabonaga nk'abantu bakuru muvuga ni hari ikintu kigiye kuzaba? Nta bimenyetso mwabonaga? Ntabyo nzi, kuko ntabyo nigeze mbona rwose. Icyo nzi ni uko twasangiraga n'abantu bose nta tandukanyirizo, kuvuga ngo ndi umuhutu uriya ni umututsi, twarasangiraga bisanzwe pe, tukanasabana abageni tugashyingirana. Ariko ntumbaze ngo wowe ikintu cyatumye biza abantu bakicana, ntacyo nzi, nanjye ntabwo nzi, ntabwo najya kubivuga kuko ntazi ahantu byaturutse. Nabonye biza gusa biratugwirira, ariko ntabwo ibindi, ntabwo umuntu avuga ikintu yaba azi rwose, ntabwo icyo ntazi ntabwo navuga. Noneho iyo ubonye u Rwanda rw'uyu munsi, ukabona ukuntu rugenda rutera imbere, ni iyihe shusho bihita biguha mu mutwe wawe? Ishusho bima rwose ni uko iyo jenoside yarahagaze, bongera guhuza abanyarwanda, dusangira nk'ibisanzwe, dushyingirana nk'ibisanzwe, kugeza ubu abana bariga bisanzuye, abaturage turasabana, ubu nta kibazo kindi dufite rwose. Nicyo kintu mbona cyiza cyabayeho, bitazongera no kugaruka burundu, bizakomeze, dukomeze uwo muco nk'uko twari tuwufite na mbere. Ubu ubona u Rwanda turimo uyu munsi, ubona jenoside nk'umuntu mukuru wabibayemo, ubona jenoside itazongera kubaho? Ntabwo izongera kubaho, kuko ni iki gituma uvuga uko nguko? dufite umubyeyi wacu uduhagarariye kugeza n'ubu aracyaduhumuriza, ntabwo izongera kubaho rwose. Ni iki noneho wabwira urubyiruko rugifite ingengabitekerezo, urubyiruko rushaka kwijandika mu mateka rutazi,
n'icyo wabwira abo urubyiruko? bana ni ukubigisha tukabigisha tukabwira ko ibintu byabayeho atari byiza, umuntu azajya ahura n'umuntu uwo ari we wese ashaka kumushyira muri ibyo bintu akamwamagana akaba yanamurega ko ntabwo ibintu byabayeho ntabwo ari byiza cyane. Yego nta mwana wakwigisha ngo dore ngo runaka ngo yaraje ngo yise ngo yashoreye iswo ngo aramujyana ngo yatemye iswo. Oya ntabwo ibyo bintu byarangiye byararangiye, ahubwo ni ukubashyira mu murongo bakagenda mu murongo mwiza, bakishyira hamwe nk'abana b'urubyiruko bagakora akarimo bagashaka akarimo bakora kakabateza imbere, ariko ibindi byose ntabwo wabwira umwana ngo ibintu byabayeho namwe ngo muzabikomeze, ubwo se waba urimo gushyira umwana mu bintu byiza? Ababyeyi bameze uko nguko rero bagashaka gufata amateka yabo bakayashyira ku bana babo babashyiramo ingengabitekerezo, abo babyeyi bo wababwira iki? Abo babyeyi nabo bafite imyumvire mibi, barimo koshya abana ibintu kugira ngo hari basubire muri cya gihe tuvuyemo. Umubyeyi mwiza ni uwigisha umwana we akamubwira ati ibintu byabayeho ni bibi, iki kintu ntazagire umuntu ukigushukamo akigushoremo ukemere, ahubwo umuntu uzabikubwira uzagenda ubwira umuntu w'umuyobozi mwiza ariko runaka arimo kumbwira ngo uriya muntu ko tutamushaka ngo tuzamwice. Rero uwo mwana nawe wabwira undi gutyo wenda bikuye ku babyeyi be akabyinjizamo undi mwana akabyemera, ibyo bintu ni ukubitangiriza hakiri kare bakabyamagana ntibizongere kugaruka muri iki gihugu. Ubona biriho buriya? Ubona iyo ngengabitekerezo iriho? Iriho se mva nibyo nakubwiye nge, umuntu avuga ikintu akihereye, niba uko ntekereza siko uyatekereza, niba yaganiza umwana we ibyo bintu byabayeho akavuga ati isiko dore yishwe na runaka nawe nimuhuru uzamukubita umuhoro cyangwa umutera amabuye, ntabwo nzi uko yabitekereza. Ariko nkanjye ngewe ntabwo nabyigisha umwana wanjye ngo runaka ngo niwe watwaye siko ngo niwe wamugambaniye ngo nawe uzamwishyure. Oya ntabwo icyo kintu nagikora kuko nta muntu kandi nta muntu bitegeze bigiraho ingaruka. Rero ntabwo nabyigisha umwana wanjye ngo azabikore. Jenoside muri make yabaye uri mukuru ureba, ubundi jenoside ikiba byari bimeze gute mu baturage? Byagenze bite nyine jenoside iri kuba? Utuganirize nk'urubyiruko rutabizi. Mu baturage nyine jenoside yarabaye nyine, abantu bica abandi, abana nabo harimo n'abagiye bayagara rwose bibonera umuntu agenda bati nguriya aho ageze nguriya aho ageze. Ubwo urumva uwo nguwo nawe yakurikiraga ba bandi bagiye kwica umuntu. Ufite ubwoba rero ahubwo nawe yahungaga yirukanka nawe atazi iyo biva n'iyo bijya, atazi icyo ari guhunga, atazi ikintu arimo guhunga rwose. Ubwo rero kimwe nuko natwe batubwiraga bati inkotanyi zaje muzihagarareho rwose, ariko wihagararaho se ubundi wajya kurwana n'umuntu utazi. Gusa baravugaga bati ngize aho zigeze tugashingamo tukiruka, amasasu jugujugujugu twakirijwe n'amaguru, kandi se twari tuzi ngo ni inkotanyi, twari tuzi se ngo ni ibiki. Ni ukuvuga inkotanyi ubutegetsi bwa kera bwababwiraga ko ari abantu babi cyane. Nyine ubutegetsi bwa kera bwo baravugaga bati inkotanyi ni ubwoko bubi, ati barica, ati abagore barabafomoza abana bakabasekura bati nibahinguka muzihagarare, ati namwe bazabica, ariko mwihagarareho ni utuntu dutoya cyane mujya mufata isuka muyimukubita. Yenda se waba ugihagaze aho ngaho. Ni ukuvuga byari bimaze kugera kuri urwo rwego rw'uko inkotanyi igomba gukubita isuka cyane nyine, ariko bavuga ngo barihagararaho. Mbese njye naba ntanayizi uko isa nkavuga ngo ngiye gukubita umuntu, mwe namukubita njye naba ndiho, wajya kurwana n'umuntu ufite imbunda? Njya nkunda kuganira n'abantu bakuru bakambwira ngo inkotanyi ni ubuzima. Nawe urabyemera ko inkotanyi ari ubuzima? Cyane cyane cyane. Gute ari ubuzima Mary? Ni ubuzima kuko ahantu badukuye ni habi, badushyize ahantu heza pe, ndazishima cyane. Ni n'icyo ushimira inkotanyi? Ikintu ushimira inkotanyi ni uko zanesheje izi nterahamwe zari zarigize ingunge, bakazirukana zikagenda
gusubiza abantu mu murongo mwiza n'ubundi, gusa ntawavuga ngo abapfuye baragarutse, ariko baratangirije baramagana, bamwe barapfa abandi bararokoka, ntibazira akarengane kandi navuga ngo nzi ikintu baba barazize mu by'ukuri, gusa bazize akarengane bateye imbyino abandi barayikiriza, rero ntabwo byo navuga ngo Mana sinzi ukuntu nabisobanura, nuko nanjye gusa nabonye ibintu biba gutyo, turahunga nk'abandi barapfa nyine, abantu barapfuye pe, ariko ntumbwire ngo umuntu wabishoboje kugira ngo abantu bice abandi, ntabwo nabisobanura, sinzi ukuntu byaturutse, nabo twabonye biza gutyo, abantu barahunga, abandi nyine barabica, ku gihe cyaje kugera rero inkotanyi ziti muhumure nimugaruke mu Rwanda rwababyaye turahari, ibyo bintu turabyamaganye ntabwo bizongera kuba, kugeza rero rwose turi mu mutekano nta kibazo. Tugenda twiganira ku musozo, noneho n'iki wabwira urubyiruko rw'uyu munsi? Urubyiruko ikintu narushishikariza rwose pe, ni uko wanga kumva amabwire abantu bagenda bababwira, ahubwo bagakunda umuntu ubigisha ko habayeho ibintu bibi bitazongera kubaho mu gihugu, gusa ikintu cya mbere kwanga amabwire, kukubwira ngo runaka ngo yakoze ikintu nawe ngo yakoreye iki iwanyu ngo nawe uzabishyure, umwana wenda akabishyira mu bikorwa mu bwenge bwe afite, nawe akaba yahura n'umuntu nawe nk'ibyo byose akamuhohotera, ntabwo ari byiza. Ukwiye kumwigisha uti ibintu byabaye ni bibi, uzabane n'abantu neza, musangire nk'uko mwasangiraga n'ababyeyi banyu, uhure na mwene wanyu umusore mugenzi wawe, muganire ibyubaka igihugu, ariko ibintu byo kongera kugarura umuhoro cyangwa kutamuruzi, oya ntabwo ari byo wakwigisha umwana, ibintu bibi cyane. Noneho n'iki wabwira noneho abamama, abakecuru cyangwa ababyeyi bakuze mungana, bagishaka nyine amateka yabo asharira, ibyabaye bashaka kubiraga abana babo, n'iki bo wababwira? Babaraga ibibi se, ubwo nabo bakifite kuba babiraga abana babo, n'abafite ingengabitekerezo mbi, nta mubyeyi wakwifuza ko umwana akora ibintu bibi azi n'ibintu byabaye, akabaye kubashyira mu murongo nyine ugororotse mwiza, akababwira ko ibintu byabaye atari byiza, ntazagire umwana baba babishoramo ngo abyinjiremo, akabigisha mbese bakumva ko icyo kintu cyabaye ari kibi. Rero uwo mubyeyi nawe waba utekereza koshya umwana ngo akora ibibi, nawe yaba agifite ingengabitekerezo, kuko ntabwo yaba ari nko kwigisha umwana mu nzira nziza agomba kunyuramo, ntabwo ibintu yaba amwigisha byaba ari byiza. Ariko njye ku bwanjye njyewe rwose nzi aho uyu mubyeyi yadukuye, ntabwo nakwifuza ko ibintu byazongera kugaruka na rimwe. Noneho tugenda dusoza, ni irihe jambo ni irihe jambo dusoza wabwira abantu bari muri ibi bihe, abababaye, ababuze ababo, ni irihe jambo ribakomeza wababwira dusoza ikiganiro cyacu? Ikintu nababwira cyo, kandi rwose abenshi turaganira turanasurana, nababwira ngo nibakomere bihangane, tubane nk'uko twabanaga ibyabaye, si twe twabizanye, gusa ni ukubahumuriza gusa ngo bakomere, byabaye ntawabizanye, twese twongere dusubirane nk'uko twari tumeze, dusurane, ufite icyo arusha undi akimuhe neza, nta kuvuga ngo dore runaka ngo araje ngo nuko, oya ntabwo ibyo bintu byaba ari byiza. Kandi ngira ngo abenshi rwose abenshi ni abaturanyi, turaturanye turasurana, turabasura rwose nabo, kandi ufite imbaraga akaza akagusura mukaganira bisanzwe, nta muntu ukifite umujinya ngo runaka aranyukiye, oya ibyo byararangiye, nta bintu bikiriho nk'ibyo ngibyo. Nanjye rero ndabashimiye, nshimiye uyu mubyeyi utuganirije ku mateka yacu. Urubyiruko ikintu ngewe nanjye nasaba ni kwirinda ideology, ingengabitekerezo, kwijandika mu mateka utazi, kuvuga ngo uyu muntu ngo ararizwa n'iki, ngo ese n'iki, amagambo mabi tuyareke guys, twubake igihugu cyacu. U Rwanda rwavuye kure, ntabwo dushaka kurisubiza inyuma.
icyo nababwira rero dukomeze kwibuka twiyubaka, kandi abafite ibikomere bagifite ibikomere mukomeze mwihangane, Imana iri kumwe namwe. nibakomere turi kumwe, tuzagumya tubane nabo tubashyigikire. Ni ukuri nta kibazo kindi twaba dufitanye, ko twabanaga neza n'ubundi. Ibi bintu byajemo nta muntu wanganaga n'undi rwose. Rwose rero bihangane, tuzagumya tubane nk'uko twabanaga n'ubundi, dusurane, nta kibazo rwose kindi cyaba gihari. Kandi rwose umubyeyi erega nawe ari maso, ntabwo yatuma byongera kugaruka ibyo bintu. Okay, we are sign out, turi kumwe.